Prince ntabwo twari duherukanye, baranyimuye banjyana ku kindi kigo, narakubuze rwose. Yego pe, barakwimuye barakujyana, none nsigaye mbura umuntu dukinana umupira. None se Pure, uracyari ikigoryi nka kera? Shawe, kera wari ikimara. Iki si ikirwayi mwa bantu mwe, nsigaye nzi ubwenge maze na mwarimu asigaye antinya. Eee, winyiyemeraho, ngaho reka nkubaze Icyongereza numve ko wakimenye. Nta kibazo rwose, njyewe se ko niyizeye, mbaza mbaza, agira vuba. Prince, good morning. Good morning, teacher, fine, thank you, sit down. Prince, how old are you? I'm 12 o'clock. Ariko natwe ibyo twarabyize. Yesu! Eee, Prince, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva. Urabinsobanurira neza, uransobanurira ukuntu wantaye mu kiliziya padiri atangiye kwigisha, ugahita utaha uje kureba ibyo bintu byawe ngo ni filime. Hahahaha! Umva rwose papa, nawe urantangaje pe! Ariko papa, uzi ko muri iyi minsi nsigaye mbona abantu bose barabaye ibigoryi? Iye, ngo abantu bose ni ibigoryi? Yego nyine papa, bagiye gusoma ivanjiri mpita nisohokera. Hanyuma ni ukubera iki wahise usohoka? Nyine papa, ibyo ndi kukubwira, abantu mureba ibitabareba mukagendera no mu kigare. Nyine Prince, ni ukubera iki uri kuvuga ibyo ngibyo? Ayo mahomvu yose uri kuvuga ni ay'iki? Hahahaha! Ahahaha! Mbega mbega papa nawe w'ikigoryi! Yesu! Ariko papa, uretse kureba ibitakureba, ni gute utega amatwi padiri akagusomera ibaruwa yandikiwe Abanyaroma kandi uri Umunyarwanda? Iye.